None se ndiki? Iriya yindirimbo. Nundi musi musoje kugira umwaka w'amagambo gusa. Tatse kuvuga kuri umubeshi w'umushukanyi, mva sinzi cyo nakwita. Gusa wowe. Ndayimoni ni burumu. Niko Marayi. Tuvugishije ukuri. Ubundi kubera iki buriya kuko wirirwa wirukanka kuri Furafura? Kabiri kangahe se mbonye mwiruka w'umusore? Ariko buriya hari icyo utazi. Furafura ni wa muntu urwaye indwara utabara. Furafura arwaye igicuri, mushobora kuba muri kumwe, mbega murimo kuganira mugiye kugera nko ku ngingo. Ukabona araguye, agahwera akazana urufuzi. Iki yakubeshye ndi kuvuga ni uko yakubeshye yuko afite umugore umwe. Afite benshi? Kuvuga ngo Furafura ashatse umudugudu wose. Umudugudu wose? Urumva washyoshye. Okay. I'm going to show you. Tana Seri. Okay. Yego Seri. Abi, skuri vampa yaburya, ibyo nibikira murakora. Ubusaka kandi ndamutse ngumwe ngo tujyane iwa wakora iki? Ako nawe inkoro gushora. Ngo tujye ngo tujyana. Tugataha ni wanje. Eh, wow. Yahari umuntu w'amateka. Niriwe njya kure naciye kure nagira wagira ute se nyine nyine urabizi nawe buriya kubeshya ni icyaha ntago rero ngiye ubu ngubu ubwumbona najya kukubeshya ahubwo nakubwiza ukuri ukuri kwanjye nuko nagusambanye Reka nkubwire ntukagire ikibazo na gito wese kuza w'imyozi ubaye iki ariko Furafu ubona nzabyara uyu mwana ntarya bibaho koko none se utwite umwana urya hanyuma se ngewe mutwite sindya umva nkubwire rero nge sinkushinzwe uzagerageza ubwo ushaka uburyo nzajya ngaburira uwo munda kuko we sinkushinzwe ubwo buryo n'ububona ariko Furafu Baba mfizi ya karere kuva ryari? Mfizi ya karere gatoya. Ngereka nkubwire Furafura burandakijijwe. Urumva? Ngiye ibintu byose mba ndi gukora. Mba ndi gukora ibintu byanditse muri Bibiliya. Ibihe byanditse muri Bibiliya si ubu ngubu uri gukora? Hari uko ubu tuvuga ko mwese mudasoma Bibiliya. Muri Bibiliya haranditse ngo ni mu byare mwororoke nk'umusenyi wo ku nyanja. Urumva? Nge rero mba ndi kugira ngo nyine mboroze mwororoke. Nizere ko wateguye nibyo kubatunga ariko. Ako abana banakwitunga bura nta nibiba birenze. Eh. Banakwitunga kabisa. Umva nkubwire Furafu, umenye ko ntari buve hano utampa amafaranga. Urashaka amafaranga? Ushaka amafaranga nyi. Okay, rindira ndaje. Rindira ndaje. Rindira ndaje pe. Kwakingaze. Kwakinze. Ubu subura bona utampe muki? Nguye mukira gute se ngubgurana niyanze ariko na arye nje turahurira mu gikari kanjye kumutegereza mu gikari
Furafu. Furafura. Furafura wa ngunzu. Maze gutera singahe. Turaza utere n'ikina kawawa kiyayo ubugabo gatara na kandi ndukora ni buryo bundo rya wari. Sibase. Furafura ari. Furafura. Ariko su kubeshye radio nago neza imyaga kugira numve amatangazo yo kubika. Kugira ngo umve ko bambikamo se. Ariko shao na hano namwe natari naragiye. Indara narahagiye narinsigaje kujya he sungu. Narinsigaje kugimageragere. Nubonye narinsigaje none dororaje. Ako shao acyana na nubura cyagiye bigamo bikuruta. Ntose nangana gute nabyo kandi ari byo byavutse mbere yanjye. Hariyo ndufite imyaka ingahe? Ubusa njye wagize ngo aracyambarira imyaka. Ibinyejana kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bitatu. Byiza byiza. Shaba cyane reka nkubwire. Ntunzurira abazimu. Nta gufatanya na suri kunyumva. Ariko reka manza mwase. Urakishyuza furafura? Yiruta ibirubu. Kuko harimo nibirarane. Ego. Aho kumaze kubona uko utaraba inkubi. Utangiye kuba inkunguzi. Zibase. Inkunguzi ni so wirirwa wambura abantu. Papa wigize nyagasoze. Reka nkubwire. Nago uri kubona ko nsigaye nerura ibyuma. Kumana se wakoze ituza, kumana nako wakoze ituza, aho kugira ngo waziryo tuza akazi binga. Ibyo ngibyo nicyo nzamukubita nkamushwanya guza. Reka nkubwira aho. Furafuna naza. Mubwire ko inkuba yamugendereye. Sha furafura natinya inkuba nawe yabaye nk'ikirere. Rero. Uyu mwana ni umugisha kuri wowe neza neza kuri kw'Imana da ntacyo maze ibyo ni iby'abatindi iby'abakene nk'abasinopu batera inda bakirukanka naho jyewe wakuye hashashe we njye ni umuherwe rwose kuri kw'Imana Yansa. Nkuri cyeri. Ngire nzagufata neza. Urumva ahantu uzabyarira rero. Ni muri muri bya bitaro by'inyenyeri nyinshi. Furafu. Akira zamvuzo zawe rero naye ndagukora amasuku mbona zitangiye gutokorwa. Bitamo rero kwita nzikuzanira. Ariko se wamwe. Kuva twabana kuko ari wabona muri imvuzo. Nge ndi hene. Nashaka rero kumubaza. Ninjira kwa biryaga ari wabaye hene. Superman. Uziko nenzi kuri kunyinisha none uri seri. Kandi ubunzimenye ni ryaremo. Ndarota cyangwa. Umva kanga ukafufura furatazimara wenyine kuko wabwirirwa. Gute se umuntu ufite ibirombe arya ibivuzo. None se nyine hari cyo utabona do. Afite ikirombo ducukuramo ibivuzo. Wagatwewe. Njewe nimba nziyahura, nimba nzakwahura nge simbizi kabisa. Nimba ukunda uyu mukobwa urikumva nagare ngombwa ngo umeshe ibyurya ariko sije ba mwereka ko ngende imvuzo ngende ihene ngende ihene cinguka hejuru cinguka hejuru farafutangiye kunuganya kandi yakunuka kandi nari nakwimure umva mbaraka buri harangiza staff zawe umereze yashaje njye kuyoza cyangwa mbiye nimba uyikaragisha urwo rurimi rwawe akwa Kumana we gusa singiye kuzabyara n'umugabo w'imbwa koko.
kama ni ushaka kama ni ushaka kwinjira utana kumanze wundurije kureba nda numasa wonje kureba nda muzi mwana muto ninde usi wanyi nyabasorana nareba aha mumwe yakuje kureba furafura kubera furafura wundi sarumuntu muzi mukijya ujuza kureba furafura ushatse kuba kose abantu baza kureba furafura baba batareba nabo furafura rebwa ni mumyi ndetse ni nabarwayi bo mu mutwe kubera ikize kubari bo bahuje mu mutwe ushatse kuba kose ko nanjye ndi muri icyo cyiciro cyane rwose uyu wana gisaze harya mukore kamanda mu bazo avuga kwa uri mu buki harya muramutwitira natwitira ase mukore kamanda mu bazo nje ndabyumva pe uratwira uje nga gutera ni akari ni yambere utarayibya nje ngaba amafaranga kugira imyenda y'umwana Imyenda mbwira yo ndayinarayiteguye neza yarabikoze byose. Mbwira nimba ije kuri aho ngo nyikuze nyine. Kabasezera nega kwa. Irahari se koko? Ngiza no gusaka. Ari na Ako kankubaze gakwa wowe na furafura muruzi cyane bwose turi bazima muri bazima mu mfuka nyacyo zo mufite ubusana ino myenda yakuri umwana w'uruhinja ayiza irahenze ariko se ubundi uwo mwana muzabyara zaba ari we ngo ntaga zakurakira se imyenda yawe birambe baje kubona sanzi ino mbwa hano ngo ni furafura ubuse ino myenda yambwira gaguri y'umwana ngo banza yagiye kuragura nini kangende gakwa ariko ndagaruka umubwire ngo ningaruka anyite garambona ndamwere ku wondi w'uyu munsi iyo mbwa ugira imana usanga kanuye nase kuyisize umva se akira akira imyenda ya Sundi kwa mga kuto chumunzoga bia ni wichiriku. Chese umurundi kumunzoga? Mijosa ni wichiriku. Ni fantas. Rika jenji la jesa kuwa mizari kinzoga zika na mga. Mga. Kona rumo. Usefrafu. Mbunu mga nuza abdala kukua. Ya mtse ajisi bitoko kaza. Ni mtu hini ya wadishi mina wawu. Misi kutaru mga na wanjini nilabi mbali ziki. Mbunano mga na wana chinezoa abiku gili. Tabuze ko tebyo mu kabivuga ibintu biri ngombwa kuko amukuru. Amaze y'abana babwije ukuri. Imitima iragenda ikabarya uko mamuse ko barukuri. Ako se mwagiye muvugisha iminwa yanyu muri nda muvugisha ukuri kuri ne kwa. Okay. Nanjye gufata amafaranga. None se furafura nabaye isako rya. Uje kubikuza se wigeze ubitsa. Nabona se njye nakeneye kurya. Bizi ukeneye kurya barakubyaye ngo nye nkure. None si umwana ntwite eh arabana badakeneye kurya ararara ariko uko furafura mwarambone umva mbabwira narabavumbuye muzajya mujya kuziteresha nimurangiza muhite muza kwa furafura ko muzi ko ndi umukire muri uyu mudugudu umva nago mbyara urumva nago byara se yewe cyakoze narumwe aho furafura kamubaze iyo uvuga ngo ntubyara yindira bane njye wite Ninge sufite gye nyine muri uru Rwanda. Ninge sufite. Yiteri zonda.
Shamaza nicyo mbakundira abahungu murifata mugatera inda abakobwa mwanyiza mugasigara muvuga yuko atemera mwayiteye nta nisoni. Uko ndeba furafura buriya ni kutari unabizi nge simbyara simbyara rwose narome nimba utabyara se gakwane nyine nkimara kubyara gakware nese nifungisha burundu kandi kindi mfite inama rwose ngerageza ubugende ngerageza utahe rwose mfite inama ngiye gukora mu kandi nshakisha uburyo ugenda rwose ngiye mu nama reka nzi. Bimenye rero ko nanjye ndumugore kuko ubu ndamutwitiye. Ndamutwitiye? Uri umugore we? Ibara nebe ni ishyamba ikumva. Se furafura, nzayice, nzabigenze ni koko. Inyisi uzaco? Yamunaniye kuyijira. Kwambwiye ko atari ushobora kangira yonga se, ikintu ushaka ni iki? Ubusa abakobwa bose furafura ajya ndutera inda, urabona zabaye kwizihira. Ni umwe yatenda nta wundi. Urabona rero uravuga ngo rero umuntu umwe yatenda. Hari n'abandi benshi utazi. Nawe yari gute ese? Njyewe nk'icyo ngeri yambwa kuzaba sinera ngo yambwa amenyo. Ndumva uri umunyamahirwe. Uri umunyamahirwe. Ubwo se njyewe uriya aramutse nanjye nyine ndi kumva. Ntabwo nshya ubuzima byihuse kuko ngeri yambwa ntabwo sinanayibyaye. Ushatse ko urangiza kuremera iyi hano none? Muze hano nataramena ikirahure. Muze! Ariko gakwa igihe twahera turi hano hanze wari uri mu nzu basi dufunga tukanica kandi ubundi kabaye ga ese ku buryo muri guterana amagambo gusoma mbe neza ntibona nta mwiteguye none se murangiza iyo nama y'urudaca ryari na ntabwo muzwiho ko inama zo mu nzu n'ubwo zitebe ariko gaca rwose yari n'ibyaye tu komeza na kipi bodi ntakabanye mu kanya kenshi ubundi fatara hano fa ntabwo ugabanyije hano ubwo nongera no kumvuga asa bafunga twatwicare tukaruhuka akubona no kugirangira ingo ko mba meze nabi na ramu twite furafura dore ngo wari n'undi amuhaye njye biri yambwe njye si yante arya ngo bari gutera induka z'isquat ukazi squat sha munsi umwe ni gufata ako kakano sasiki mba sigara vugana niyo ese ari ibyaye koko ubuse wasa mwanza byaza ameze nkawe cyo kwabyaye abaye ameze nkawe namuta muri wese kukora naho wowe sinzi ako nago furafura gutama kuko mwese muri bamwe kandi umwe wasa ufite agatelefone karimo password ariko wareba aho bagutererwa basanga na password ihari ni uguca na kimwe ubundi nkawe ndikubera iki nawe wakabwawe kaka wakagegera.